izo ndimi twize hanze cyangwa tuzi ni nziza, tujya tuzivuga ariko tuzivuge nazo nkazo. Nitugera ku kinyarwanda tuvuge ikinyarwanda, sibyo? Ndetse tukamenyana ku buryo umwe muri twe, bamwe muri twe bahuye n'ikibazo runaka bakagobokwa n'abandi bagenzi babo, tukaba tuzi umwe muri twe runaka kanaka yahuye n'ikibazo kimeze gityo, mureke tumutabare, mukamutabara bitaragomba gutegereza inzego za leta n'izindi, abantu bagatabarana. Yes, ndongera ndagusoje kandi mwifurije kugira ibihe byiza wowe ukunda amakuru n'ibiganiro bitambuka hano kuri Iris Rwanda TV. Twizere ko umeze neza aho uri hirya no hino hatandukanye. Nkuko nari nabikubwiye mu kanya kashize, turi live kuri BK Arena nkuko uri kubibona ku mashusho ari kugenda atambuka kuri screen yawe. Tukaba turi ahari hateraniye urubyiruko rwinshi, abantu basaga 7,000 bari bateraniye hano muri iyi nyubako ya BK Arena, ahari hari kubera umuhango wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 10 umuryango Youth Volunteers umaze ushinzwe. Aba bose rero bakaba bari mu byishimo byo kwizihiza nyine isabukuru y'imyaka 10 uyu muryango wa Youth Volunteers umaze ushinzwe. Minisitiri w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Dr. Utumatwishima Jeanne Paul Abdallah yagaragaje uko Perezida Paul Kagame yabaye hafi urubyiruko rw'abakorerabushake bizihiza isabukuru y'imyaka 10 ishize bakora ibikorwa byazanye impinduka mu gihugu, abasaba gukomeza kuzirikana ubutumwa yabahaye, by'umwihariko nyine ubwo yabahaye kuri uyu munsi. Yabitangaje kuri uyu wa kabiri tariki ya 7 Gicurasi 2024 mu kwizihiza isabukuru y'imyaka 10 y'ibikorwa byivugira byakozwe n'urubyiruko rw'abakorerabushake mu muhango wabereye mu nyubako y'imyidagaduro ya BK Arena. Ni ihuriro ry'urubyiruko rw'abakorerabushake mu gukumira no kurwanya ibyaha ryashinzwe mu mwaka wa 2013, rimaze kugira abanyamuryango bagera kuri 1,000,000 n'abantu 900 mu gihugu hose, bakora ibikorwa by'iterambere ry'abaturage birimo kubaka no gusana amazu y'imiryango itishoboye, imihanda, uturima tw'igikoni, gutera ibiti no gutera inkunga mu bindi bikorwa by'imibereho myiza y'abaturage. Mu rugendo rw'imyaka 10 ishize basabwa gukomeza guhanga udushya, guhuza ibikorwa, ubufatanye ndetse no gufatanya n'abayobozi. Guverinoma ivuga ko iyi sabukuru y'imyaka 10 ishize yaranzwe n'ibikorwa bikomeye byakozwe n'urubyiruko kandi babaye ku isonga mu kuzana impinduka. Ibi byose bikaba ari bimwe mu byatangajwe n'abayobozi bari bitabiriye uyu muhango. Utumatwishima yavuze ku myaka 10 ishize isi yatunguwe n'icyorezo cya COVID-19 ko Youth Volunteers yahabaye ndetse yakoze cyane, ndetse bikaba byarabaye akamaro gakomeye ku gihugu cy'u Rwanda kuba cyari gifite urubyiruko nk'urwari rugize Youth Volunteers. Ibi byose ni ibikorwa bishimirwa nyine, by'umwihariko byakozwe nyine n'uru rubyiruko, byagiye bigaruka nk'uko muri kubibona ku mashusho ya Iris Rwanda TV. Ubwo nyakubahwa Perezida Paul Kagame yageraga muri iyi nyubako ya BK Arena, abantu benshi bari bahari bahateraniye, ndetse ubona ko bamwakiranye ibyishimo, ndetse banaboneyeho kuboneraho nyine umwanya wo kumubwira ko nyine bamushyigikiye. Ni mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu kwezi kwa 7. Urubyiruko rwose rwari ruhari rukaba rwamutangarije ko rwose bahari kubwe ndetse ko bagomba kuba bamutora. Gusa mu byo nyakubahwa Perezida Paul Kagame yasabye urubyiruko kugira imvugo ikwiye, ndetse bakihatira kumenya ikinyarwanda no kugikoresha mu gihe cyanyacyo, ndetse kandi bakagikoresha neza aho bari kugikoresha hose, apana gufata ururimi rw'ikinyarwanda bakaruvanga n'izindi ndimi bakagenda bagakora urundi rurimi rutari ikinyarwanda. Yabasabye gukomeza kwihatira gukora cyane ndetse no kurangwa n'ubunyangamugayo. Ibi byose ni bimwe mu byo nyakubahwa Perezida Paul Kagame yasabye urubyiruko.
Mu bindi twagarukaho, Perezida Paul Kagame yahaye umwanya abari bitabiriye iryo huriro maze abaha umwanya wo kumubaza ibibazo ndetse n'ibitekerezo bafite. Bamwe mu rubyiruko batandukanye baturutse mu ntara zo hirya no hino, amajyaruguru, amajyepfo, uburengerazuba n'iburasirazuba ndetse n'abo mu mujyi wa Kigali, bamwe muri bo baboneyeho umwanya wo kugira ibyo bamusaba ndetse abasezeranya ko agomba kuba abikoraho, ko agomba gusaba inzego zibishinzwe kugira ngo zibe zibikemura. Ntabwo twifuje kubigarukaho byose, ariko nyine ngira ngo bimwe muri byo ni ibyifuzo. Bamwe bati turifuza ko nk'abanyeshuri biga muri kaminuza twajya tubona uburyo bworoshye bwo kubona internship cyangwa se imenyerezamwuga. Yabasezeranije ko rwose ibyo ngibyo araza kuba abikoraho, agasaba inzego zibishinzwe kuza kubikoraho ndetse bigakemuka vuba na bwangu. Ni byinshi uyu Perezida Paul Kagame yasabwe, ariko nyine byose yasezeranije abari bari aho ko bigomba kuba bikemuka, ndetse kandi yaboneyeho kubabwira ko muri iyi minsi bagiye kujya babonana kenshi, by'umwihariko mu bice bimwe na bimwe by'igihugu azajya agenda asura, ababwira ko ibibazo bafite bigumana bimwe mu bitavuzwe, ko igihe gihari cyo kugira ngo azashobore kubisubiza. Ni muri make ni byinshi byaranze uyu muhango. Ikindi ushobora kumenya nyine, nakubwiye abaminisitiri hafi ya bose, bamwe muri bo bari bahari. Nakubwiye Dr. Utumatwishima Abdallah, ushinzwe nyine cyangwa se nyine ushinzwe urubyiruko n'abahanzi, uyu nguyu nawe akaba yari ahari, ndetse n'abandi benshi batandukanye. Muri make ni umuhango urangiye mu kanya gashize, nk'uko twabibabwiye mbere y'uko utangira. Tukaba twari twababwiye byinshi cyangwa se amwe mu mateka y'umuryango wa Youth Volunteers. Muri make ni uko nguko umuhango wagenze. Njye nitwa Jean Bosco Abayisenga, twari turi kumwe hano kuri BK Arena. Ndagushimiye cyane. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro n'amakuru bizajya bitambuka hano kuri Iris, ndetse tukamenyana ku buryo bamwe muri twe bahuye n'ikibazo runaka bakagobokwa n'abandi bagenzi babo, tukaba tuzi umwe muri twe runaka kanaka yahuye n'ikibazo kimeze gityo, mureke tumutabare, mukamutabara bitaragomba gutegereza inzego za leta n'izindi, abantu bagatabarana. Izo ndimi twize hanze cyangwa tuzi ni nziza, tujye tuzivuga, ariko tuzivuge nazo nkazo. Nitugera ku Kinyarwanda tuvuge Ikinyarwanda, sibyo?